dukomeze ibi byigisho. Tugiye kwigana icyigisho cya gatatu mu cyigisho cyabanjirije iki ngiki, cyagaragazaga ukwera kw'icyacumi. Icyacumi twabonye yuko ari icyera kandi gikwiriye gushyigikira abagaragu b'Imana bari mu murimo. Twabonye yuko uwo murimo nta wundi murimo, ni umurimo wunga abantu n'Imana. Ntabwo umuntu wese unyatse icyacumi cyangwa imirimo yose isa nk'ari iyobokamana ikwiriye guterwa icyacumi, nk'uko nabibabwiye, guterwa inkunga hakoreshejwe icyacumi nk'uko nabibabwiye, nk'uko nanone byanditswe mu gitabo cy'Ubusonga paje 93 kugera 95. Niyo mpamvu icyacumi cyagenewe gufasha abagaragu bari mu murimo w'Imana. Ibi byose nibyo twabonye. Hano hari amagambo nifuza gushyigikiza ibyo navuze, ibyo ndangije gusoma, aboneka mu bitabo bitandukanye. Igitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero volume ya 9 paje 472 handitse aravuga ngo mu guha inshingano abigishwa ngo bajye mu isi hose kandi babwirize ubutumwa ku baremwe bose, Kristo yahaye abantu umurimo wo gukwirakwiza ubutumwa bwiza, ariko mu gihe bamwe bajya mbere mu kubwiriza. Kristo yahaye abagize itorero rye umurimo wo gukwirakwiza ubutumwa bwiza. Mu gihe bamwe bajya mbere ku murimo babwiriza, arahamagarira abandi mu gusubiza ihamagara rye, arahamagarira abandi mu gusubiza iyinginga rye, bakoresheje ibyacumi n'amaturo mu gushyigikira umurimo no mu gukwirakwiza ukuri kwanditse mu bihugu byose. Yaba ari ugukwirakwiza ukuri kwanditse ndetse no gushyigikira umurimo. Igitabo cyitwa Welfare Ministry paje 277 aravuga ngo icyacumi kigomba by'umwihariko kwegurirwa mu gufasha babandi batwaye ubutumwa bw'Imana ku isi. Abo nibo bantu twakomeje kureba, babandi batwaye ubutumwa bw'Imana ku isi. Nibo bantu bakwiriye gushyigikirwa n'icyacumi. Amagambo aboneka mu gitabo cya Evangelism paje 492 baravuze ngo icyacumi kigomba kujya kuri babandi bakora umurimo bakoresheje imvugo, amagambo cyangwa inyigisho, baba abagabo cyangwa abagore. Yose ni amagambo yerekana yuko icyacumi gikwiriye gukoreshwamo. Amagambo aboneka mu Bihamya by'Itorero volume ya 6 paje 382 aravuga ngo icyacumi mwagaruye nari kibikiye mu gutera inkunga abagaragu banjye mu murimo wabo wo kubumburira ibyanditswe byera kuri babandi bari mu bice bicuza umwijima badasobanukiwe n'amategeko yanjye. Ubu ni uburyo bw'ibihamya bitandukanye byerekana uburyo Imana izakurikiza kugira ngo ishyigikire abagaragu bayo bari mu murimo. Ariko hari ikibazo gikomeye cyane Yesu yanavuze kizaba mu itorero by'umwihariko ry'Abadiventiste b'umunsi wa 7.
cyo gusubira inyuma gukomeye cyane mu itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Uku gusubira inyuma kuzabaho mu bagaragu bategereje kugaruka kwa Kristo. Yesu yaguhanuye muri Matayo igice cya 24 guhera ku murongo wa 45. Matayo 24 ni igice kivuga iby'iminsi ya nyuma y'imperuka, igihe Kristo azaba agiye kugaruka. Yabanje yerekana ibimenyetso by'ibihe, uburyo bizakurikirana, ndetse byerekereza ku itegeko ry'icyumweru. Igihe Kristo azaba agiye kugaruka, azaboneka gusubira inyuma, cyangwa se hari kuboneka gusubira inyuma gukomeye cyane mu itorero ryahawe inshingano yo gukwirakwiza ubutumwa ku isi yose. Iyo mpamvu Yesu yavuze ngo ninde mugaragu ukiranuka w'ubwenge shebuja yasigiye abo mu rugo rwe kubagerera igerero igihe cyaryo. Uwo mugaragu arahirwa shebuja naza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose. Ariko umugaragu mubi niyibwira mu mutima ati databuja aratinze, maze agatangira gukubita abagaragu be bagenzi be no gusangira n'abasinzi. Iki ni ikibazo kigomba kuzaboneka kandi kiri kuboneka mu itorero. Turabona abagaragu bo mu buryo bubiri, bose bahawe izina ryitwa ngo ni abagaragu. Umwe yitwa igisonga cy'ubwenge, kandi kigatanga igerero igihe cyaryo. Uwo mugaragu arahirwa shebuja naza agasanga abikora. Uyu mugaragu aratanga igerero igihe cyaryo. Si ugupfa gutanga igerero gusa, ahubwo aratanga iryo gerero mu gihe cyaryo. Ibyo bifite icyo bisobanuye. Ntabwo ari ugupfa gutanga igerero. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Yesu avuga ngo ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose. Ariko umugaragu mubi niyibwira mu mutima ati databuja aratinze. Mu itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi hari imigabane ibiri, kandi aba bantu bose ni abagaragu, kandi umurimo bakora barifuza yuko ushyigikirwa n'icyacumi ndetse n'amaturo kuko ari abagaragu. Kandi turaza kubona umugaragu w'igisonga cy'ubwenge utanga igero igihe cyaryo. Muri abagaragu bombi ukwiriye gushyigikirwa n'icyacumi ndetse n'amaturo, muri aba bombi ninde? Subisa. Uretse amarangamutima yawe n'ibyo utekereza ku kibazo, ku bibazo abantu bumva ngo icyacumi n'amaturo tuzabihane, tuzabikoresha ute, ndadifuza kukubwira icyerekezo cy'umurimo mu gihe cya nyuma. Nuko mu bwoko bw'Imana hari aya matsinda abiri, kandi bose bakitwa abagaragu. Bose bakumva yuko bakorera Imana, bose bakumva yuko abagaragu b'Imana. Ariko umwe azavuga ngo databuja aratinze, maze niyumva ko ngo databuja aratinze ibintu bizamuranga nibi. Azatangira gukubita abagaragu ba bagenzi be no gusangira n'abasinzi. Uyu mugaragu mubi azatangira gukubita abagaragu bagenzi be no gusangira n'abasinzi. Icyo ibyanditswe byera gifite icyo bibisobanura. Ntabwo nshaka ko muri ibi byigisho nzakoresha amagambo yanjye, ndi gukoresha amagambo yo mu byanditswe byera, ni amagambo y'Imana. Iyi pica ni ikwiriye gushingirwa mu gushyigikira umurimo w'Imana, kubera yuko umurimo w'Imana uzaba cyangwa urimo ibyiciro bibiri by'abagaragu. Yesu yarabihanuye ko bigomba kugaragara mu itorero ryo mu minsi ya nyuma, igihe Kristo azaba agiye kugaruka. Bamwe bazumva yuko bagomba gukubita bagenzi babo, kandi
kubakubita nuko bazaba bafiteho ububasha. Ntiwakubita udafiteho ububasha, kandi rikubita naryo turaza kurireba. None aba bagaragu bazakubita bagenzi babo, aba bagaragu basangira n'abasinzi, twitwaze yuko bicaye ku ntebe ya Mose, tubashyigikize icya cumi ndetse n'amaturo. Umugaragu ukwiriye gushyigikirwa ni uwuhe muri aba bagaragu babiri tubona? Ni igisonga cy'ubwenge gitanga igero igihe cyaryo. Mwuka Wera azakwigishe ibyo byose ndi kuvuga, ndi no gusobanura. Icyo ndi gukora ndi gusobanura amagambo y'Imana bidashingiye ku marangamutima y'ibyo niyumvamo, ahubwo ngaragaza ukuri kw'ijambo ry'Imana, icyo Imana yavuze kuri buri ngingo yose yo mu byanditswe ku kijyanye no gukoresha icyacu. Muri aba bagaragu bombi ninde ukwiriye guterwa inkunga? Iherezo ry'uyu mugaragu mubi baravuze ngo shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, amucemo kabiri, amahanane n'indyarya niho bazaririra bakahikenyera. Amen. Bantu b'Imana, iherezo ry'uyu mugaragu mubi riteye agahinda. Shebuja nuko azaza Kristo azagaruka akamuhanana n'indyarya. Indyarya hanze niho bazarira bakahikenyera. Amen. Iyo dusomye iby'uyu murimo, hari amagambo nifuza kubabwira akomeye cyane. Reka tubanze mbere yuko tuyajyaho twige amagambo aboneka mu gitabo cy'uwifuzwe byose paje 431. Aravuga ngo ariko Kristo, reka mperejo paje 431, kubera ko tutazi isaha n'umunsi azagarukiraho, dutegekwa kuba maso. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ababa maso bategereje kugaruka kwa Yesu. Iyo uvuze ngo abategereje kugaruka kwa Yesu, ababa maso bategereje kugaruka kwa Yesu, abadivantiste b'umunsi wa karindwi ni twebwe twitwa yuko dutegereje kugaruka kwa Yesu. Ntabwo ibi bireba abayisilamu, ntabwo bireba abagatulika, nta bandi bantu bireba. Ubwoko ishanga ryacu niryo shanga ryitwa yuko ritegereje kugaruka kwa Yesu. Ababa maso bategereje kugaruka kwa Yesu ntabwo bicara bakora ubusa. Ntabwo umuntu azumva yuko azicara mu biro ngo yumve yuko akwiriye gutegereza icya cumi ndetse n'amaturo. Ukwiriye guharanira umurimo wo gutanga vino ndetse n'umutsima. Ntabwo bakwiriye kwicara bakora ubusa. Gutegereza kugaruka kwa Kristo gukwiriye gutuma abantu batinya Imana. Kandi twabonye ubwoko bwa vino. Hari vino ya Babuloni. Ntabwo upfa gutanga vino iyo ariyo yose. Ntabwo upfa gutanga vino iyo ariyo yose. Ntabwo ngaruke gatoya, ntabwo ari uko abantu batazatanga vino ndetse n'umutsima, ahubwo abantu bazatanga vino n'umutsima, umutsima usembuye, umutsima wapfuye, ndetse banatange vino yashaje, vino ifite alcohol, vino yahindutse inzoga irimo imisembo. Ari nayo vino ya Babuloni. Kandi turaza kwibona hasi uburyo basangira n'abasinzi. Kandi ubusinzi buvugwa bwo mu minsi ya nyuma ni ubusinzi bw'i Babuloni. Muntu w'Imana, ijambo ry'Imana ryerekana yuko gutegereza kugaruka kwa Kristo gukwiriye gutuma abantu batinya Imana, bagatinya imanza zizacirwa abanyabyaha. Gutegereza Kristo gukwiriye gukangurira abantu gusobanukirwa n'iby'icyaha gikomeye cyo kwirengagiza impongano ikomeye y'imbabazi. Abategereje kugaruka k'umwami batunganya imitima yabo babikoresheje kumvira ukuri. Baba maso kandi bagakora, kuko bazi ko umwami ageze ku rugi. Bagira umwete wo gufatanya n'abakozi b'ijuru mu kugeza agakiza ku bazimiye. Abo ngabo nibo bisonga by'ubwenge.
abo ni ibisonga bikiranuka by'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igero igihe cyaryo. Ibi bisonga by'ubwenge bizatanga igerero igihe cyaryo. Nta gupfa ari gutanga ifunguro cyangwa igerero, ahubwo ni ukubikora mu gihe cyabyo. Kubikora mu gihe cyabyo bisaba gukora na Mwuka Wera, kubera yuko hari amagambo ngiye kubasomera, ariko mbere yuko nyasoma reka nanone turebe. Babwira abantu kuri kugenewe muri iki gihe, nk'uko Enoki, Nowa, Aburahamu na Mose bavuze ukuri mu gihe cyabo, niko abakozi ba Kristo muri iki gihe baburira ab'iki gihe. Ngiri gerera Imana yifuza. Aba ngaba nibo bantu bakeneye gushyigikirwa n'icyacumi ndetse n'amaturo. Abo bantu nibo bari ku murimo w'Imana. Abandi bose batari muri uyu murongo, aba bantu ni ibijura, ni abanyazi. Aba bantu Imana izabacamo kabiri nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ukuri kw'iki gihe kuvugwa abantu bagomba kwigisha ni ukuhe? Ubwo twabonye yuko ibyigisho byose bitavuze ko ari ukuri kw'iki gihe. Inyandiko z'ibanze paji ya 72 baravuze ngo nabonye ko hakenewe abatwara ubutumwa, ariko by'umwihariko babandi bari maso bashobora guhagarika ubwaka bwose ahantu hari hose bushobora kwaduka. Satani aradusatira aturutse impande zose, kandi tutaba maso ngo tumwirinde, ndetse ng'amaso yacu ahumukire kureba amayeri n'imitego bye, kandi ngo dutware intwaro zose z'Imana, imyambi yabibi yaka umuriro izaduhinguranya. Hari ukuri kwinshi kw'agahano kuboneka mu ijambo ry'Imana, ariko ukuri kugenewe iki gihe niko umukumbi ukeneye ubu. Nubwo hari ingingo nyinshi cyane muri Bibiliya, ariko hari ukuri kugenewe iki gihe, ari nako gukenewe muri iyi minsi. Niyo mpamvu abagaragu, ibisonga Imana ishima, batanga ukuri kujyanye n'igihe cyabyo, n'igihe cy'abantu basohoyemo. Nicyo bita gutanga igerero igihe cyaryo. Bishatse kuvuga ngo hari umuntu watanga igerero igihe kitari cyaryo, cyangwa se cyanagera ntaritange. Bityo rero birasaba abantu gukorana n'Imana cyane no kugira Mwuka Wera, kugira ngo inkunga zabo bifuza gufasha mu murimo w'Imana basobanukirwe ahantu hazima Imana kandi yemera bakwiriye gukoresha umutungo wabo mu gufasha umurimo w'Imana. Kubera yuko mu itoro ryo mu minsi ya nyuma turi kwiga iby'amatsinda abiri, kandi ngewe mu by'ukuri uko ibyanditswe byera bigaragaza, ntabwo itsinda ry'aba bantu by'ibi bisonga, nubwo bitwa ibisonga, bifite ububasha kuko bizakubita abagaragu b'Uwiteka bigasangira n'abasinzi, ntabwo ibisonga bikwiriye guterwa inkunga. Kubitera inkunga ni icyaha gikomeye cyane uzanabazwa mu rubanza rw'Imana. Ibyo mvuga ni amagambo y'Imana, si amagambo yanjye. Ariko ingingo zivuga ubuturo bwera buhujwe n'iminsi 2300, izivuga amategeko y'Imana no kwizera Yesu, zateguruwe neza gusobanura iby'itsinda ry'abategereje bo mu gihe cyashize, ndetse no kwerekana aho duhagaze ubu, gukomeza ukwizera kw'abashidikanya no gutanga icyizere cy'ahazaza. Nabonye inshuro nyinshi ko arizo ngingo shingiro abatwaye ubutumwa bakwiriye kwibandaho. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko ukuri kw'iki gihe kugizwe n'iminsi 2300. Ni ubuturo bwera. Mbese abantu bari kwigishwa umurimo w'isuzuma rubanza yuko ugiye kurangira. None se abantu bari kwigishwa yuko ibi bimenyetso byo muri Matayo 24 bigaragaza ko ari byo bimenyetso bigaragaza yuko isi yinjiye mu gihe cy'umubabaro kigufi, bityo kandi imbabazi zo mu buturo bwera zikaba zigiye kurangira, bityo abantu bagahamagarirwa kwihana ibyaha byabo ngo bitegure kuza kwa Yesu kuri hafi. Ubutumwa butangwa, cyakora buratangwa, ariko ntabwo butangwa n'ibisonga bibi n'abagaragu babi. Abagaragu ari nabyo bisonga by'ubwenge biratanga igaburo cyangwa ifunguro, igerero ku gihe cyabyo. Abantu bari kwigishwa umurimo w'isuzuma rubanza ngo bihane ibyaha byabo,
bahinduke, cyangwa turi mu ntambara zo kubakuramo amafaranga n'ibindi bintu abantu bibereyemo. Turi mu ntambara zo gushakisha abantu b'Imana bari hirya no hino, bitewe n'uko umurimo bari gukora uratubuza amahirwe yo kugera kuri byinshi twifuza. Kandi nanone kwizera kwa Yesu gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, ariko kwizera kwa Yesu ari nawo mutima w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Abantu bari kukubwirwa yuko bakwiriye kwihana ibyaha byabo, abantu bakabwirwa yuko bakwiriye kureka kwica amategeko y'ubuzima. Ni kangahe tubona abagaragu babi bahagaze ku ruhimbi bashishikariza abizera kurya inyama, bagashishikariza abizera kurya ibisindisha, bagashishikariza abizera kurya no kwambara uko bishakiye, bagashishikariza abizera kwambara uko bashaka no gusokoza uko bashaka, bagashishikariza abizera kubaho bidamaraye nta kibazo, bumva ko nta rubanza bafitanye n'Imana. Aba bagaragu babi ntibakwiriye guhabwa inkunga ikomotse mu cya 10 n'amaturo. Kini nababwira gikomeye cyane cy'abagaragu babi, abantu bagomba kwiga icyo bita kwihana nimba bazifuza kuzajya mu bwami bw'Imana. Abantu bakumva yuko dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera Kristo wabambwe nk'impongano y'ibyaha byacu, akaba ari bwo buryo rukumbi gusa bwashyizweho n'Imana kugira ngo inyoko muntu yose izahabwe agakiza. Ntabwo dukizwa n'ibikorwa byiza dukora, ahubwo dukizwa nuko twizeye uburyo Imana yadushyiraho bwo gukira binyuze muri Yesu. Bityo ibikorwa byiza ni umusaruro ukomoka muri ibyo twakoze. None turatekereza iki mu kwishingikiriza ku bakire n'abafite amashuri? Kumva yuko abagaragaye bagaragaza ubushobozi bwabo n'amashuri yabo aribo bantu b'Imana. Bantu b'Imana ndajya mbabwire ngo ntabwo ngendereye abantu runaka, ntabwo ngendereye gusebanya, ntabwo ngendereye kuvuga abantu runaka ngo mbavuge nabi. Icyo ndi kuvuga ni ijambo ry'Imana, kandi ibi nibitaviramo abantu kwihana, amaherezo yabo muzayabona. Abantu benshi ntabwo bitaye ku kwita ku miburo bari kurwibwirwa muri iyi minsi ya nyuma, ahubwo barabwirwa imiburo bakazamura amahane menshi cyane. Ariko ijambo ry'Imana ni rizima, kandi ijambo ry'Imana ni ukuri. Reka njye ku mugabane w'abagaragu bageranywa n'ibisonga bikiranirwa. Ariko Kristo ndi gusoma cya gitabo Wifuzwe byose page 131. Ariko Kristo avuga irindi tsinda ry'abantu. Ariko umugaragu mubi niyibwiraga ati databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda. Shebuja wo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi. Uwo mugaragu mubi niyibwira mu mutima ati databuja atinze kugaruka. Ibi bigaragaza abandi babwiriza butumwa bahamagawe mu itore, abandi bakozi bari mu itore. Aba bantu bakaba bafite ububasha bukomeye kubera yuko bazakubita abagenzi babo, kandi bigire kwidamara basangire n'abasinzi ndetse n'abanywa inzoga. Hano baravuga ngo umugaragu mubi ntabwo avuga ko Kristo atazagaruka. Ntabwo umugaragu mubi ahakana ko Yesu azagaruka. Ibyo bintu arabyemera. Uyu mubaje ibyo bintu arabyemera. Umugaragu baravuga ati Yesu azagaruka. Iyo umaje ngo Yesu azagaruka, tibiri mu mahame turabyizera Yesu azagaruka. Ntabwo ndetse ahinyura igitekerezo cy'uko azagaruka, ariko mu mutima we, mu bikorwa bye ndetse no mu byo avuga byerekana ko abona ko kuza k'umwami gutinze. Ibikorwa by'umugaragu mubi, ndababwiza ukuri yuko muri iyi minsi nta mugaragu mubi ushobora kubwira abantu nti nyabuna igihe cy'akaga cyadusatiriye, itegeko ry'icyumweru riri hafi gutangazwa, nk'uko ibimenyetso by'ibihe bitugaragariza. Abantu nibihane, abandi bave mu migi bajye mu byaro, aho bashobora kwihingira ibyo kurya bizabatunga mu gihe cy'akaga. Ndagira mbabwire ngo umugaragu mubi kuntu yahumye amaso iki cyigisho n'icyigisho adashobora gutanga ahafite ububasha, kubera yuko kizatuma abura umutsima. Ntabwo ukuri kw'iki gihe umugaragu ashobora kugutanga. Kandi ijambo ry'Imana baravuze ngo atuma ibyiringiro abandi bafite byo kugaruka kwegereje ko umwami biyoyoka.
imibereho ye itera abantu kurangara no kumva ko Kristo azatinda, atuma basaya mu by'isi bakadamarara, ibinezeza by'isi hamwe n'intekerezo mbi bikiganza mu mitima yabo. Umugaragu mubi asangira n'abasinzi ibyo kurya n'ibyo kunywa, kandi akifatanya n'ab'isi mu kwinezeza. Reka mbabwire iby'ubusinzi. Umugaragu mubi, ijambo ry'Imana mu Byahishuwe ni igitabo kivuga iby'iminsi y'imperuka. Reka dusome Ibyahishuwe igice cya 17 umurongo, Ibyahishuwe 17 umurongo wa 6, turebe iby'ubu businzi. N'ubusinzi buvuga iby'iminsi y'imperuka. Ijambo ry'Imana ravuga ngo, mbona uko uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. Uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. Hano hari andi magambo avuga ngo, kuko 18:3, kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ruba ry'ubusambanyi bwo mudugudu, kandi abami bo mw'isi basambanaga nabo, abatunzi bo mw'isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwabwo no kudamara. Inzoga ntandaro y'ubusinzi. Abantu bagomba gusinda vino ya Babuloni, kandi aba bagaragu babi bagomba nabo kwiga inyigisho za Babuloni. Niyo mpamvu aba bagaragu babi nta kindi, ubwo Roma ishize imbere iby'ihindagurika ry'ikirere, uzasanga yuko badashobora gutegura ibyigisho biganije kugira ngo abantu biyunge n'Imana, abantu bave mu byaha byabo bajye mu gukiranuka. Ahubwo uzasanga yuko aba bagaragu nta bindi bigisha. Birazwi neza yuko itegeko ry'icyumweru rishizwe mu bikorwa by'ihindagurika, nk'uko biri mu nyandiko ya Papa Francis paje 237. Ariko uyu mugaragu mubi yarasinze ibyo ntashobora kubibona, ahubwo azafasha Babuloni mu kwamamaza inyigisho zayo. Niyo mpamvu uku kwifatanya na Babuloni kw'aba bagaragu babi nabo bizarangira bifatanyije n'aba basinzi bibeho ubwo buzima bwo kuba barasinze isindwe. Icya kabiri kizabaho ni ugusinda amaraso y'abera. Ndababwiza ukuri yuko mu ntambara ikomeye paje 426, ndababwiza ukuri yuko akaga kagiye kuba kuri aba badivantisi umunsi wa 7 b'ibyitiriro. Reka nkabasomere paje 426 baravuze ngo, 426 baravuze ngo, ubwo umugari uteye ubwoba uzaba wegereje, inteko nini y'abantu bavugaga ubwabo ko bizera ubutumwa bwa Mariko wa 3. Ndagira ngo iyi nteko nta bandi ni abadivantisi umunsi wa 7, ariko bakaba bategerejwe batarejejwe binyuze mu kumvira ukuri. Bazava ku kejo maze bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. Ubu ni ubuhanuzi Yesu yahanuye, eri nawe tagahanura mbere yuko itegeko ry'icyumweru ritangazwa. Umubare munini cyane wabizeraga ubutumwa bwa Mariko wa 3 bazava ku kejo bajya kwifatanya na Babuloni. Babuloni niyo irwanya ubu butumwa. Jambo ry'Imana ryerekana yuko umwanzi w'ubutumwa bwa Mariko wa 3 nta wundi ni Babuloni, igizwe n'ubutegetsi bwa leta, igizwe n'ubuprotestanti bwaguye, ndetse ikabigizwe ndetse na Kiliziya Gatolika. Uko kwihuza nuko kwifatanya kuzabaho eri nawe teraguhanuye n'ibyanditswe byera, na Yesu nawe yarakuvuze yuko mu bagaragu b'Imana bazaba bari mu bategereje. Hazaboneka amatsinda abiri, itsinda rimwe rikagenda rikajya kwinywera vino, bakajya kwisangira n'abasinzi. Ibyahishuwe hagaragaza yuko ubusinzi buzakorwa mu minsi ya nyuma n'ubusinzi bw'i Babuloni, kunywa vino ya Babuloni. Kandi ikindi cya kabiri nuko ikizasoza ibyo byose ni ugusinda amaraso y'abera. Nuko aba bantu bose basinze vino ya Babuloni bizarangira basoreje mu gusinda n'amaraso y'abera. Abo bose Uwiteka yavuze ko azabacamo kabiri. Abazabacamo kabiri. Byanditswe byera biravuga ngo bazava ku kejo maze bajya kwifatanya n'abarwanya ubwo butumwa. Ubwo bazifatanya n'ab'isi kandi bagahuza n'ab'imigambi, bazaba babona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye, aricyo ruhande rurimo benshi. Abantu bafite impano ndetse bazi kuvuga neza, bahoze bishimira ukuri, bazakoresha izo mpano zabo
mu gushuka no kuyobya abantu benshi. Ubu turi mu gihe cyo gushukwa no kuyobywa. Umuntu wese utari maso muri aba bagaragu bari, hari abantu bashoboye kuvuga neza bafite impano, bazaba kuvuga ngo nta mahoro nta kibi kiriho, nibisanzwe ibi ngibi byagombaga ko bikarangira, nta kibazo cyabaye, nta mahoro niturize. Ibi byose bizabaho. Abantu bafite impano kandi bazi kuva neza bazabikoresha kugira ngo bashuke kandi bayobye abantu benshi. Ndatinya cyane yuko muri iyi minsi niho kurimbuka ko bategereje gushingiye muri iyi minsi ya nyuma. Umuntu wese uhanze abantu amaso ntayahanga Imana n'iki byanditswe byera bivuga, ari mu kaga cyane ko guhura n'ubuyobe bukomeye cyane. Bazahinduka abanzi bakomeye baba bizeraga kimwe. Ibi ndabyiteguye yuko na nyuma yo kumva bino byigisho nzi ko benshi batabikunze, benshi bizabasharira nubwo ari iby'ibihamya by'ijambo ry'Imana. Ariko ibi byose byaranuwe yuko bigomba kubaho. Bazaba abanzi babo bizeraga kimwe. Nta gitangaza kibiriho, ibyanditswe byera bigomba gusohora. Bazaba abanzi babo bizeraga kimwe. Ubwo abakomeza isabato bazajyanwa mu nkiko gusana kwizera kwabo. Abo bahakanyi bavuye mu itorero nibo bazaba ari inkoramutima za Satani zizabarega kandi zikabashinja, zikoresheje amagambo y'ibinyoma no kubasheshereza kugira ngo bateze abayobozi. Ibi bintu bigomba kuzabaho ku itorero ryacu muri iyi minsi iri imbere yacu. Niyo mpamvu nkomeza aya magambo. Ni amagambo nshaka gukomeza mu gitabo cy'uwifuzwe byose. Bavuze ngo umugaragu mubi asangira n'abasinzi ibyo kurya n'ibyo kunywa, kandi akifatanya n'ab'isi mu kwinezeza. Agirira nabi abakozi bagenzi be. Buri gihe cyose ahora agirira nabi abakozi bagenzi be. Ntabwo aba yifuza yuko bakorana neza. Buri gihe cyose ahora abagirira ishyari nk'iryo Abeli Kayini yagiriye Abeli umuvandimwe we. Abagaragu bagenzi be, ibi nta rindi dini birimo, ni mu itorero ry'abasigaye. Bantu b'Imana, ubwoko bw'Imana bwasigaye, bitonda amategeko y'Imana, mureke buri muntu wese apfe kunarigewe. Tujye imbere y'Imana twihane, nta wacire Uwiteka, nta wageze ku rwego Imana itamuzanaho, nta wageze ku rwego aho kwihana bitashoboka. Imana iracyakuramburiye ibiganza kugira ngo uyegure Imana kandi wihane. Nimba mwibyo urukumva muri aka kanya biguhama kandi ukumva yuko hari isano ufitanye nabyo, reka amahane, reka intambara, wumve inama z'Imana, maze ibi bintu aho kugutera kurakara bigutere kwihana. Umugaragu mabi agirira abakozi bagenzi be, agirira nabi abakozi bagenzi be, akarega ibinyoma ndetse agaciraho iteka abakora neza shebuja. Uyu mugaragu mubi arega ibinyoma abagaragu bagenzi be, ndetse agaciraho iteka abakorera neza shebuja. Bantu b'Imana, iyi ni intambara igomba kuboneka mu itorero ry'abasigaye, yuko hari abakora neza shebuja, kandi abo bantu nibo bakwiriye gushyigikirwa n'Icyacumi n'amaturo. Abandi bantu bose bazitwaza intebe ya Mose ngo bakwiriye guhabwa Icyacumi n'amaturo kuko abari bicaye ku ntebe ya Mose. Icyo ni ikinyoma cya Satani. Reka mbibasomere. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko mu minsi yanyu ibintu bizabaho. Igitabo cyitwa Imigani ya Kristo, volume ya mbere, page ya 30, baravuze ngo abayobozi bakomeye muri iki gihe bashimira cyane ababibye imbuto z'ukuri mu myaka 100 ishize. Nyamara se muri iki gihe ntihariho benshi badindiza uko kuri bakanga ko gukura ngo gusagambe. Abantu badindiza ukuri ngo gukure ngo gusagambe, ngaba ntibyabisonga bibi. Babagaragu babi nibo bakudindiza ngo gusagambe. Nkuko byari mu bihe bya kera, nkuko byari biri mu bihe bya kera, ubutumwa bw'ukuri bukwiranye n'iki gihe tugezemo ntibuboneka mu nzego nkuru z'idini, ahubwo bwamamazwa n'abagabo n'abagore baciye bugufi batize cyane ariko bakaba bizera ijambo ry'Imana. Uko niko kuri kw'iki gihe. Ibi nibyo bisonga by'ubwenge butanga igerero ku gihe cyane.
mbese ninde ukwiriye guhabwa icya cumi n'amaturo? Ukurikiye iki cyigisho twumaze kwigana muri aba bagaragu bombi bari mu itoro ry'abasigaye, ninde ukwiriye guhabwa icya cumi n'amaturo? Ese muri aba bagaragu bombi ninde uri gukora umurimo w'Imana? Ko twabonye ko umurimo w'Imana ari ugutanga vino ndetse n'umutsima. Uri gukora umurimo w'Imana ni hari amagambo dukunda gusoma, by'umwihariko amagambo aboneka mu Bihamya volume ya 9 page 249, aho abantu bitwaza ngo ni ngombwa yuko umuntu wese yatanga icya cumi agatanga n'amaturo. Ntabwo ukwiriye gukurikirana uburyo ibyo bintu bikoreshwa kuko ntabwo bikureba. Ariko reka nguce intege, ntabwo Imana ari injiji. Iyo ngiyo ni imyumvire yawe idashingiye ku byanditswe byera. Iyo usomye Icyongereza usanga kibisobanura neza. Icyongereza kiravuga ngo ni poor management. Poor management ni iby'ukuri ko yuko mu gihe ntanze amafaranga yaba ari icya cumi ndetse n'amaturo byo gushyigikira umurimo w'Imana, mu gihe bikoreshejwe nabi cyangwa se bigakoreshwa habayeho management imbi, ntibibashe gutegurwa neza uburyo gikoreshwa, ibyo bintu ntabwo bikwiye kumbuza kuzongera gutanga ikindi cya cumi. Ngomba kuzagitanga kuko nimba bakoze poor management mu minsi iri imbere bizongera bikosoka. Ariko ntabwo bivuze yuko icya cumi nkwiriye kugitanga, ntabwo iryo somo ariko ryavuze. Kugira ngo nshyigikire abantu bari mu byaha kandi kugira ngo nshyigikire abantu bari kwangiza umurimo w'Imana. Niyo mpamvu nifuza kugusomera iki gihamya cyanditse Ellen White yagaragaje muri ibi bitabo. Ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi hano mfite nifuza gusoma amagambo aboneka mu gitabo cy'Ibihamya by'itorero volume ya 3 page 553. Baravuze ngo ni ingamba mbi mu gutera inkunga ikuwe mu bubiko bw'Imana, babandi batukisha kandi bakangiza umurimo wayo kandi bahora bamanura urugero rwa gikristo. Aya ni amagambo aboneka mu Bihamya by'itorero volume ya 3 page 533. Rero abantu bitwaza ngo ntidukwiriye gushaka kumenya uburyo icya cumi cyakoreshejwe, ngo ntabwo bibareba, mwebwe nimutange icya cumi, ntabwo bibareba. Ibyanditswe byera biratubwira ngo ni ingamba mbi mu gushyigikira bikuwe mu bubiko bw'Imana mu cya cumi, gutera inkunga abantu bose batukisha kandi bakangiza umurimo w'Imana. Tuzagutera icya cumi, tuzaguha icya cumi ugiye gusambanira, tuzaguha icya cumi ugiye kunywera inzoga, tuzaguha icya cumi ugiye gukoresha ubuhabara bwawe n'ibyaha byawe. Iyo ni ingamba mbi. Ntukwiriye guterwa inkunga n'icya cumi. Ntabwo ukwiriye kwitwaza ngo kubera yuko ndi umurewi ibyo ni ihame yuko bagomba kubikora. Ihame ry'uko abantu bagomba gutanga icya cumi nuko uwo bagihereza agomba gutanga vino ndetse n'umutsima. Iyo ubuze ibyo uhebe ntacyo uzabona. Uzakoresha imbaraga, uzakoresha ubutware, ariko ibyo bintu uzaba uri kugenga umutima nama, ntuzabukorana n'Imana. Kandi amaherezo yabyo azaba amaherezo mabi. Iyo mpamvu nerekeza ku musozo, hari amagambo nifuza gusorezaho. Ni amagambo y'igitabo cya Ellen White cyitwa Grace Correction. Grace Correction cyaranditswe baravuga ngo amatorero akwiriye gukanguka, abizera bakwiriye kubyuka bagatangira kwigenzurira, bagatangira kwibaza, bakibaza ibibazo nk'ibi: amafaranga dushyira mu bubiko akoreshwa ate? Aya ni amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Grace Correction. Ni igitabo cya Ellen White. Ibi bigaragaza ko umuntu afite umudendezo wo kumenya no kubaza uburyo umutungo atanga ukoreshwa. Umuntu afite ubudenganzira bw'umudendezo w'umutimanama we mu gutanga icya cumi n'amaturo n'indi nkunga yose iri mu murimo, kandi agomba guhabwa amakuru y'iki ibyo bintu byakoze. Ariko ibyo kujya kuvuga ngo
abantu twicaye ku ntebe ya Mose ibyo ntibibareba, ntabwo ariko bimeze, kuko ibyanditswe byera bitubuza gutera inkunga abantu bose batukisha kandi bakangiza umurimo w'Imana kandi bakagabanura amahame ya gikristo. Ntabwo ibyanditswe byera bivuga. Niyo mpamvu abagaragu babi bakubita abagaragu bagenzi babo, abagaragu babi basangira n'abasinzi, abo bagaragu ibyanditswe byera bibaciraho iteka. Niba nagikoresha Uwiteka azabacamo kabiri. Ntabwo ari icyaha. Icyacumi gikwiriye guterwa inkunga n'abagaragu bitwa ibisonga by'ubwenge bitanga igerero igihe cyaryo, bavuga ukuri kw'iki gihe nk'uko twabisabye mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze. Muri iki gitabo cyitwa Cress Correction page 120 avuga ngo Imana yifuza ko ubushakashatsi bwimbitse bikorwa kuri iyo ngingo y'icyacumi ndetse n'amaturo. Benshi baragira amahane cyane muri iyi minsi, ariko ndagira ngo ubwire ngo wagira amahane warakara ushobora gutekereza impamvu iki gihe Imana yemeye kuvumbura ibi bintu mu ntekerezo z'abantu. Nawe ubwawe ukisubiramo ukareba niba icyacumi uhabwa ugikwiriye koko mu byo ukora ugamije gutanga vino n'umutsima. Ntabwo guhabwa icyacumi bishingiye ku cyetu ufite cya teolojiya. Ntabwo icyacumi guhabwa icyacumi bishingiye ku bucoza n'ibindi bintu ukora mu ivugabutumwa uri umubwiriza butumwa. Ntabwo guhabwa icyacumi bishingiye ku bindi bintu. Icyacumi kugihabwa, ikintu cya mbere tubona nuko Imana yatoranyije Melikisedeki. Mbese ni abahe bagabo n'abagore Imana yatoranyije muri iyi minsi? Ni Abadivantisi umunsi wa karindwi bose idasize n'umwe, ariko bagomba kugaragara nk'imigabane ibiri. Abazaba bari mu murimo w'Imana babwiriza ukuri kujyanye n'ibihe abantu basohoyemo. Abo bantu bakeneye inkunga mu kubafasha umurimo w'agakiza ku bantu bose. Rero umuntu w'Imana ndagushishikariza kujya mu murimo w'Imana no gusobanukirwa icyo umurimo w'Imana usobanuye, kugira ngo aho umuntu wose yaguye yihane kandi yigarurira Imana. Reka dusome amagambo asoza aboneka mu gitabo cya Mika. Ni amagambo nkunda cyane, ni amagambo aboneka mu gitabo cya Mika. Amagambo aboneka mu gitabo cya Mika aravuga ngo nihe Mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo, ntihorana uburakari bwayo iteka kuko yishimirira kugira imbabazi. Imana yacu yishimira kugira imbabazi, ntabwo igihorana uburakari bwayo iteka. Birashoboka yuko umurimo w'Imana waba warawukoze ukubyumva. Birashoboka yuko mu buzima bwawe waba udatanga icyacumi kandi ukagirya ukumva ko uri umuntu w'Imana uzajya mu ijuru. Birashoboka yuko waragikoresheje mu nyungu zawe ukagikoresha nabi. Birashoboka yuko utakoze umurimo w'Imana ngo ube mu ruhande rw'Imana. Muri uyu mwanya, muri uyu mugoroba, ndakurarikira kwihana no kwiyegurira Imana. Ndakurarikira kwihana no kwiyegurira Imana ngo uve mu bwoba isi iri kudushyiramo butumwa tudatanga ukuri kw'iki gihe. Uve mu bwoba no mu murongo upfuye isi iri kutujyanamo. Uve mu bwifatanye bwo kwifatanya n'abasinzi. Usaba imbabazi abagaragu b'Uwiteka niba waragize uruhare mu kubahondagura, ubakubita n'ibarabo wakomerekeje kubw'ubusinzi bwawe, maze ugarukurikira Uwiteka. Uwiteka abasha kukubabarira. Birashoboka yuko uyu munsi waba uri umugaragu mwiza ejo ukaba umugaragu mubi. Birashoboka yuko waba uri umugaragu mubi ejo ugahinduka ukaba umugaragu mwiza. Uwiteka aracyakwemera kandi Uwiteka yemera kwihana k'umuntu wese gukomotse ku mutima. Reka tugarukire Uwiteka mu izina rya Yesu. Turagushimiye cyane Mana ikomeye, Mana ikiranuka, izina ryawe rihimbazwe. Turagusabye cyane muri iyi minsi ya nyuma kugira ngo turinde Satani. Uduhe ubwenge buzima n'imbaraga byo kumenya gusohoza ubushake bwawe mu izina rya Yesu.